Abantu benshi babyibajeho kuri Miss Muheto, ariko mu by'ukuri no kubivuga nuko twagira ngo dukureho urujijo n'intuze na speculation zari zihari. Nta yindi nyungu twari tubifitemo, inyungu ko ari ukugira ngo dukureho speculation, kuko twabonaga ko abantu babyibazaho, batangiye kuvuga ibintu babitwara mu zindi nzira zitarimo, bavuga bati: "Buriya ubwo ari umwana w'umupolisi, we ntabwo azigera ahanwa, buriya ubwo batangira kuzanamo ibintu birebire." Rero twagombaga kubishyiraho umucyo kugira ngo icyo kintu cyumvikane. Abantu benshi babitinzeho impamvu twabikoze, ariko byagombaga gukorwa. Ryari izina ubona rikomeye, izina ry'abasitari. Ngira ngo hari n'abanyamakuru benshi benshi b'ibinyamakuru bitandukanye bagiye banyandikira kuri iyo case agifatwa, sinagira icyo mbasubiza, ni benshi. Ariko reka mbabwize ukuri, wenda uyu munsi ntitubavuga amazina kuko bamwe ntimuba mwabamenye, ariko dufata n'abasitari benshi wenda ntibakora impanuka, ukamufata yatwaye yasinze, agafatirwa ibihano bikwiriye, akikosora, ubuzima bugakomeza. Ari abanyamuziki, ari aba mu mupira bakina umupira w'amaguru, ari abari muri za comedy, turabafata n'abanyamakuru. Ikibazo wenda usorejeho, kuko cyaratrendinze cyane, ikibazo cya Miss Muheto cyakuruye speculation nyinshi, comments nyinshi, abantu benshi bavuga uko babyumva, uko bimeze. Ubundi wenda nuko tutabivuga cyane, tudatangaza, ariko nimusoma itegeko rihari, gutwara ikinyabiziga wanyoye ibisindisha birahanwa kandi bikugeza mu nkiko n'ubundi. Gusa birashoboka ko byarangirira, byagarukira no mu bushinjacyaha, bitewe no ku mushinjacyaha abibona, kuko no kugira inama nabyo no kuganira ni bimwe mu byo bafitiye uburenganzira. Gusa nuko tutabivuga. Icyo rero mubaza, nubwo bwa mbere ibyo byarakozwe, n'igihe cya mbere byarakozwe. Ntabwo icyo gihe bamuretse ngo atahe, ntabwo yigeze arekurwa ngo atahe agende, ntabwo byabayeho. Wenda nawe yazabibwirira. Ni naho iyo nama yatangiwe, kandi iyi nama zarimo nuko atagomba kujya atwara ikinyabiziga bisindisha. Inama yari uko agomba kwiga gutwara imodoka, akabona permis, akayitwara ifite uburenganzira. Iyo nama zari zihari, kandi ni inama za kibyeyi, ni inama z'umwuga, ni inama duhora tuvuga, yenda si we kubw'umwihariko, tuvuga no muri rusange muri gahunda ya Amahoro. Ariko twumvikane, aho turi hano hari amategeko ahari, hari amabwiriza ahari, hari polisi iyashyira mu bikorwa, hari ingamba zihari zo kurwanya impanuka, hari ingamba zihari zo kwigisha abantu gusobanukirwa impamvu bagomba gutwara ibinyabiziga batanyoye ibisindisha, ndetse bafite n'uburenganzira bwo gutwara ibyo binyabiziga. Ariko kubyumva no kubishyira mu bikorwa ni inshingano z'uduteze amatwi, uwo tubwira. Iyo igihe cyageze rero agahitamo kuteshuka, tuzajye twemera ko umuntu agomba kwirengera ingaruka, cyane cyane iyo wagize amahirwe yo kwigishwa, gusobanurirwa, ukongera ukabirengaho, ukabisubira, icyo gihe nyine birumvikana ko ibihano bizamuka bikagera ku rundi rwego rukwiriye rwemewe n'amategeko. Rero abantu benshi babyibajeho kuri Miss Muheto, ariko mu by'ukuri no kubivuga nuko twagira ngo dukureho urujijo n'intuze na speculation zari zihari. Nta yindi nyungu twari tubifitemo, inyungu ko ari ukugira ngo dukureho speculation, kuko twabonaga ko abantu babyibazaho, batangiye kuvuga ibintu babitwara mu zindi nzira zitarimo, bavuga bati: "Buriya ubwo ari umwana w'umupolisi, we ntabwo azigera ahanwa, buriya ubwo batangira kuzanamo ibintu birebire." Rero twagombaga kubishyiraho umucyo kugira ngo icyo kintu cyumvikane. Abantu benshi babitinzeho impamvu twabikoze, ariko byagombaga gukorwa. Ryari izina ubona rikomeye, izina ry'abasitari. Ngira ngo hari n'abanyamakuru benshi benshi b'ibinyamakuru bitandukanye bagiye banyandikira kuri iyo case agifatwa, sinagira icyo mbasubiza kuko igihe cyari kitaragera. Ariko igihe cyagiye, turavuga tuti birakwiriye ko tugomba kubikora kugira ngo bikureho urwo rujijo. Ikibazo rero cy'ubusinzi mu rubyiruko ntabwo ari rwose, ariko n'abasinda. Burya ubuzima bumwe, niyo bwaba ari ubw'umuntu umwe cyangwa babiri, burahenze. Ntabwo bigaragara ko ari ikibazo kuko babaye benshi, bigaragaza ko ari ikibazo kuko hari ubuzima bw'umuntu buro bwangirika. Kandi iyo tuvuze ubuzima, si ubuzima bw'umubiri, ni ubuzima n'ejo he hazaza, n'ejo he hazaza, kuko inzoga zirabata, inzoga ziguhindura imbata. Iyo ku muntu w'urubyiruko rero wumva ko afite imyaka myinshi imbere, birumvikana ko niyo yaba ari umwe cyangwa ari babiri ni ikibazo. Ntabwo bigombera umubare mwinshi, ntibigombera kuba ari umubare munini. Rero dufite inshingano. Burya amahitamo, ntabwo dufite drinking governor nka speed governor y'imodoka, ntabwo dufite akagabanya umuvuduko wo kunywa, ntitugafite. Bivuze ko ninde ugabanya umuvuduko wo kunywa? Ni nyir'ubwite wo kunywa, niwe umenya ngo buri muntu agomba kwiga kwipimira. Ariko noneho waba ufite ikinyabiziga ho, bikaba byiza ko bibaye byiza washaka umusare, niko babisigaye babita, ugashaka umusare inshuti kakugeza mu rugo ukagira amahoro. Ariko noneho ibyo byose bikiyongeraho kuba watwaye n'ikinyabiziga nta n'ibyangombwa ufite. Ibyo byose byagiye bigira bikomeza ikibazo. Wenda uyu munsi yaza kuba afite perimi tuba tuvuga ikindi, ariko noneho kuba adafite perimi, kuba ari ugusubira icyaha, kuba yaragize amahirwe yo guhanwa akanigishwa, birumvikana ko ahari hasigaye ni ukurekera ubutabera bakagira icyo bukora. Urundi rwego rurenze polisi n'ubushinjacyaha rukagira icyo rudufasha. Rero aha ngaha ngira ngo ni byiza ko nagira inama: ikibazo kiba kiri mu nkiko gikurikiranwa, itangazamakuru, abakoresha imbuga nkoranyambaga, abantu ku giti cyabo, tureke inzego zikora akazi kazo, kuko bifite aho bihuriye no kugira ngo nubwo ari urugero rubi, twese tugire isomo dukuramo. Abafite abana tumenye uko tubarera, ariko si we gusa, hari n'abantu bakuru bashobora kwisanga muri ayo makosa yo gutwara. Ntabwo bashobora, barahari bayisangamo. Wenda hari abo dufata bo batakoze impanuka, ni benshi. Ariko reka mbabwize ukuri, wenda uyu munsi ntitubavuga amazina kuko bamwe ntimwabamenye, ariko dufata n'abasitari benshi, wenda ntibakora impanuka, ukamufata yatwaye yasinze, agafatirwa ibihano bikwiriye, akikosora, ubuzima bugakomeza. Umubare abanyamuziki, ari aba mu mupira bakina umupira w'amaguru, ari abari muri za komedi, turabafata, n'abanyamakuru barimo. Gusa mwebwe muri abana beza, niyo mumenye mumubikirana ibanga. Mwebwe mubikirana ibanga gusa, ntabwo mu by'ukuri, kuko buri umunyamakuru twavuga ngo dufashe Peter Clever Nizeyimana ngo tuhite tubishyira ku karubanda. Gusa nidutangira kumva ko haravuga ngo yaburiwe irengero, ntatuzi aho ari, turavuga ati rero reka tubivuge, kuko turabona bigiye gufata iyindi ntera. Ariko mu by'ukuri hari abanyamakuru bose barimo, turabafata, yewe n'abanyamakuru bakora ibitangazamakuru mpuzamahanga nabo turabafata, yes, kandi bakora bimwe b'ibinyamakuru biri serious, ku buryo bamenye ko utwara ikinyabiziga wasinze akazi kabura. Burya twebwe mu Rwanda biracyashoboka ko watwara ikinyabiziga wasinze ugahanwa, wagaruka akazi kagakomeza. Ariko hari ibihugu drink and drive, gutwara ikinyabiziga wanyoye ibisindisha, bikubuza akazi burundu ugasohoka. Nabo turabafata, ariko ntitubashyira ntitujya tubatangaza. Gusa bibaye ngombwa twabikora, kandi nta tegeko twaba twishe. Rero ikibazo cy'ubusinzi ni ikibazo tugomba guhagurukira twese, ntabwo ari ikibazo cyahagurukirwa na polisi gusa. Ni ikibazo tugomba gufatanya twese: ababyeyi, itangazamakuru, ibigo by'amashuri, mu miryango n'izindi nzego bireba, kuko ntabwo usanga twebwe polisi ahubwo dutangira guhangana n'ingaruka z'ubusinzi. Ariko gahunda za Tunywe Less yagiyeho, nicyo yari igamije, yagira ngo igabanye umuvuduko w'abantu kunywa ibisindisha. Gahunda yo kugabanya amasaha yo gufungura utubari yari muri iyo gahunda yo guca uwo muvuduko. Gusa birumvikana ko akazi kagihari ko kwigisha. Ariko mu by'ukuri twese dufatanyije. Naho ubundi polisi yonyine naba mbabeshye ko polisi yagabanya ubusinzi mu bantu no mu rubyiruko, inzererezi. Ariko reka mbanze ngaruke kuri iki kintu. Ejo bundi nabonye mu majyepfo banditse ko ngo abacuruzi kubera ikibazo cya EBM, nta muntu wa EBM ujya mu nzererezi. Nimba hari uwo mufite ahangaha mumumbwire. Nimba hari ufite urugero, wenda kuri kamera nimba utabishoboye, ariko nitunasohoka umumbwire. Harya ninde wakibajije? Meki? Oya, hari n'undi, hari ubanje kukibaza mbere. Yamwunganiraga. Reka mpere kuri icyo EBM kuko cyo kirimo ndakigarukaho. EBM aho ngaho, mu by'ukuri n'ejo nabaje perezida wa PSF mu karere kamwe mu majyepfo, ndabwira ko ikinyamakuru runaka cyagukotinze, wowe hari uzi? Ati nabivuze muri rusange. Mbwira mu by'ukuri, tubwire nimba hari uhari dukurikirane icyo kibazo. Nawe muva nimba hari uhari umbwire, wenda nimba utabivugira ariko dusohoka umumbwire. Ntabwo nimba ari umupolisi yabikoze, yaba yarakoze amakosa. Urwo rugero hari ni urugero muri nari. Impamvu mbigarutseho, ntunisobanure cyane, ni uko hari ahandi byavuzwe hatari hano, urabyumva? Bivuze ko ntabwo ari icyaha gusa. Ndakubwira mu majyepfo ejo bundi, ngira ngo nimba mwarasomye ikinyamakuru Umuseke, bivuze ko nabo nabaje ikibazo, hari umuntu nk'uwo nguwo kubera kudakoresha EBM wabuze? Mumumbwire. Ntawe. Hari uwuzi? Murakoze, nitwa Theophile Ngendahimana, nkorera ikinyamakuru cy'Inyamateka muri Gisozi ya Cyangugu. Ikibazo cya EBM ni ikibazo nyine kiri.